Ni mu gihe isi itangiye gutakaza icyizere ku bayobozi bayo, igihe abanyafurika benshi barimo kwibaza niba koko demokarasi y'Iburengerazuba ari igisubizo cyangwa igikoresho ku bucakara bushya. Umusore muto waturutse mu gace kazwi nka Bundukuyu mu ntara ya Mahuni yo muri Burkina Faso yahagurutse atuje ariko afite umutima w'ubutwari. Uyu ni Ibrahim Traoré. Ubu niwe muyobozi wa kabiri ukiri muto ku isi, ariko si imyaka gusa imugaragaza, ahubwo ni ibikorwa, ubutwari n'igitinyiro yibitseho. Ese ninde Traoré? Kuki amaze kuba ikimenya bose mu gihe gitatowe? Kuki avugwaho kuba Sankara mushya? Sankara uwo bamwitirira ninde? Ese ninde uhagaze nyuma ye? Ni isi cyangwa se n'abaturage be? Ntucikwe n'amateka y'urubuto rwakuriye mu mahwa rukera imbuto, uburabyo bwarwo bukaba bwarakwiriye isi. Kapiteni Ibrahim Traoré ninde? Iyo umwumvise ukumva n'amateka ye, ushobora kugira ngo ni umugabo munini cyane nka Goliath ujya uvugwa muri Bibiliya, cyangwa ukagira ngo ni umunyamashuri w'ikirenga nk'abaprofeseri cyangwa abafilozofi runaka waba uzi bamamaye nka Plato. Oya, uwe si we tuvuga uyu munsi. Ibrahim Traoré yavukiye i Kera, ni umudugudu wo mu gihugu cya Burkina Faso, aho Kapiteni Ibrahim Traoré yavukiye ku itariki ya 14 Werurwe mu 1988. Uyu mudugudu uherereye mu karere ka Bundukuyu ko mu ntara ya Muhuni mu burengerazuba bwa Burkina Faso. Amashuri abanza ndetse na segonderi yayigiye Bobo Dioulasso. Traoré mu myigire ye no mu buto bwe yari umwana utuje kandi wifitemo ubushobozi buhambaye. Yize geology, isomo ry'ubumenyi bwiga uburyo isi ikozemo, aho havumburwa, hagasesengurwa kandi hakigwa amabuye y'agaciro, minerals, rock formations, imiterere y'inyanja ndetse n'ibindi. Muri kaminuza ya Ouagadougou kuva mu mwaka 2006, aho yagaragaye nk'umunyamuryango w'abayisilamu ndetse n'ihuriro ry'abanyeshuri ba ANIBI, Association Nationale des Étudiants du Burkina Faso, rishingiye kuri Marxism. Marxism akaba ari imyemerere cyangwa se inyigisho za politike n'ubukungu zishingiye ku bitekerezo by'umudage witwa Karl Marx wo mu 1818 kugeza mu 1813, afatanyije n'uwitwa Friedrich Engels. Iyi ni imyemerere yaje kuba ishingiro ry'ubusosiyaliste ndetse n'ubukomuniste, aho byigwa hagamije kurwanya ivangura n'ubusumbane bukabije hagati y'abakire ndetse n'abakene. Traoré yahagarariye bagenzi be mu bibazo ndetse no mu masomo ndetse n'ubuyobozi bwa kaminuza. Ibi byose byamubibagamo imbaraga ndetse n'ubushake bwo kuba umuyobozi utavogerwa. Ubuzima bwa gisirikare n'uburyo yigaragaje nk'intwari. Mu mwaka wa 2009 yinjiye mu gisirikare cya Burkina Faso, arangiza amasomo ye muri École Militaire Geologie na Moano. Yoherejwe kwihugura muri Maroko mu by'umutekano wo mu kirere, nyuma yoherezwa i Kaya. Naho muri 2014 yabaye liyetona, ajya mu butumwa bw'amahoro bwa Loni muri Mali. Aha niho yerekanye ubutwari ubwo abigometse bateraga Tumbukutu muri 2018. Tumbukutu yo ni iki? Cyangwa se Timbuktu mu ndimi z'amahanga, ni imwe mu mijyi ya kera cyane kandi ikomeye mu mateka ya Afurika, uherereye mu majyaruguru ya Mali hafi y'umutemeri wa Sahara. Uyu mujyi wari umusingi w'ubumenyi, ubucuruzi ndetse n'iyobokamana kuva mu kinyejana cya 12 kugeza mu cya 16. Izina Tumbukutu rifitanye isano n'umugore w'umurinzi w'ubucuruzi witwaga Bukutu, aho bivugwa ko Tim Bukutu bisobanura ingo ya Bukutu. Uyu mujyi wahungabanyijwe bikomeye n'intambara ndetse n'ibitero by'imitwe y'iterabwoba nka Al-Qaeda ndetse n'indi mitwe nka Jihad kuva mu mwaka 2012, ubwo bakoraga ibikorwa byo gusenya insengero za kera ndetse n'inyandiko ndangamateka. Ariko ubu haracyariho ibikorwa byo gusigasira amateka n'umurage waho. Nyuma yaho yagarutse mu gihugu cye, arwana mu bice bikomeye nka Djibo ndetse n'iyiswe Otapuano Offensive muri 2019. No mu mwaka wa 2020 yazamuwe mu ntera abakapiteni. Icyo gihe yatangiye kwigaragaza nk'umuvugizi w'abasirikari barambiwe ubuyobozi bwa politike butita ku bikenewe by'igisirikare, kandi bakareka kubyitaho mu gihe abanyapolitike bo barimo batanga amasakoshi y'amafaranga mu rusobe rw'ibyaha. Ku byerekeye kudeta bakoreye Damiba ndetse n'impinduka za politike,
Traoré yabaye umwe mu bafashije Damiba gufata ubutegetsi muri Mutarama mu mwaka wa 2022. Icyo gihe bafashe ubutegetsi bakuyeho Perezida Roch Marc Kabore. Ariko uko amezi yicumaga, Damiba yatangiye kwitandukanya n'intego bari baratangiranye yo kurandura inyeshyamba za jihadi ndetse no kugarura amahoro. Byageze aho Traoré yivugira ko Damiba yavuye ku murongo agatangira kwirwanaho aho kurwana ku gihugu cye. Naho ku ya 30 Nzeri mu mwaka wa 2022, ubwo abatishimiye Damiba bamuvanagaho, Traoré ari kapiteni yahise ayobora kudeta afashijwe n'abasirikare barimo n'abavuye mu mutwe wa Cobras, ingabo z'inararibonye zirwanya iterabwoba. Nuko yaje kugirwa perezida w'inzibacyuho ku ya 6 Ukwakira nyuma yo guhatira Damiba kwegura mu nyungu z'igihugu. Thomas Sankara we ni muntu ki ugereranywa na Traoré w'uyu munsi? Uyu Thomas Sankara yari igicumbi cy'icyerekezo. Kugereranya Traoré na Thomas Sankara si impanuka. Bombi babaye ba kapiteni, bombi bayoboye igihugu bakiri mu myaka ya 30, ni ukuvuga bakiri bato cyane ugereranyije n'abandi ba perezida b'ibindi bihugu. Kandi bombi bagize uruhare mu mpinduramatwara. Sankara uzwi nka Che Guevara wa Afurika yashyize imbere gukunda igihugu, kwigira n'uburenganzira bw'abaturage. Yishwe mu 1987, ariko imbuto yabibye yasize iri gukura, imbuto isa neza nka Traoré. Traoré yagaragaje ko arimo kubyutsa Sankarism muri politike, ubukungu ndetse no mu bwigenge. Mu magambo y'ubwe yavuze ko abayobozi ba Afurika bagomba kureka kwitwara nk'udushushanyo dushushanyijwe n'abadukolonije. Yagerageje kugarura icyizere cy'Abanyafurika mu kwiyobora ndetse no kwigenga. Naho ibyerekeye ubukungu, zahabu ndetse n'ubusugire, mu rwego rwo kwikura ku iterabwoba ry'ubukungu, Traoré yafashe ingamba zihambaye. Yashinze rafinerie ya zahabu izatunganya ibiro 400 ku munsi. Anasaba ko buri sosiyete yose y'inyamahanga igira uruhare rwibasiwe n'igihugu cye. Yafunze urujya n'uruza rwa zahabu ziva mu bucuruzi buto zidaciye mu nzira zemewe. Naho ku byerekeye umubano n'amahanga, Wagner ndetse na diplomasi nshya, mu mwaka wa 2003, Traoré yatangiye kugabanya umubano n'Ubufaransa, yirukana abasirikari babwo, ahitamo gufatanya n'Uburusiya. Ibi byateje impaka, bamwe bakavuga ko yashyize Wagner Group mu gihugu cye kugira ngo imufashe kurwanya inyeshyamba. Nubwo Traoré yahakanye ko yakoresheje Wagner, yavuze ko Wagner yacu ni VDP, aba ni Volunteers for the Defense of the Homeland, abasirikari b'abaturage bigishijwe kurinda igihugu. Icyakora byemejwe ko mu ntangiriro z'2024 ingabo z'Uburusiya zirimo na Wagner zinjiye ku butaka bwa Burkina Faso. Ibi byateje impaka mpuzamahanga, ariko byatumye Traoré akomeza kugaragara nk'umuyobozi uri kurwana ku bwigenge bw'igihugu cye, nubwo abategetsi b'iburengerazuba bamufata nk'uwataye umurongo wa demokarasi. Utekereza ko ibyo Traoré akora uyu munsi ndetse n'uwo ari we ari amahirwe cyangwa se ari agahinda k'ejo hazaza? Ibrahim Traoré amaze kuba ikirangirire, umugabo utandukanye n'abandi bayobozi b'Abanyafurika bamwe bamaze imyaka n'imyaka ku butegetsi ariko batakibasha gutambuka. We akigera mu murwa mukuru wa Accra mu birori byo kurahira kwa perezida wa Ghana, yagiye yambaye impuzangano ya gisirikare afite na pistola ku ipantaro ye. Icyo gihe abantu bose barahindukiye ubwo yinjiraga. Nkuko Professor Nkwesi Aninge yabivuze, yaravuze ngo Ibrahim Traoré yerekanye isura itandukanye cyane n'iy'abandi bayobozi b'Abanyafurika benshi, bamwe bakuze ku buryo batagishobora no gutambuka, ariko bakanga kurekura ubutegetsi, bikabaviramo kugumya gutegeka biciye mu kwiba amajwi ndetse no guhindura amategeko bashaka, bakishyiraho amategeko ajyanye n'igihe bagezemo muri make ugenekereje. Traoré aratangaje kandi yigirira icyizere, afite isura ifungutse ndetse n'imwenyuro yoroheje. Ni umuvugizi w'abantu ukomeye kandi yigaragaza nk'umuntu w'abantu. Ariko se twakibaza, Traoré uyu nguyu azasiga iki? Ese azaba nka Sankara waharaniye ibyiza agapfa atarabona imbuto z'ibyo yaharaniye, cyangwa azaba nka Rawlings wasize umurage uvanze n'ishyaka ndetse n'amarangamutima atajyanye n'iterambere rirambye? Burkina Faso ifite abaturage benshi bari munsi y'imyaka 18. Iyo ni intambara yo kuzakira ejo hazaza. Iyo umuyobozi arimo kuvugira igisekuru cy'abababaye, ashobora kuvugira n'isi yose. Together in solidarity, we will defeat imperialism and neocolonialism for a free, dignified and sovereign Africa. Ni amagambo ya Traoré. Abashaka kuvuga ngo hamwe mu bumwe no mu bufatanye tuzatsinda ubukorani n'ubucakara bushya kugira ngo Afurika ibe yigenga, ifite agaciro kandi yigenga by'ukuri. Ariko aya magambo azasiga iki mu gihe intwaro zaba zacuritswe, inzara yasubiriye, uburenganzira bw'itangazamakuru bwatsikamiwe,
aho niho igisubizo cy'ukuri kigomba guturuka. Ese kizaturuka he? Uyu ni Ibrahim Traoré. Inkuru ye ni iy'amaso ya Afurika yarezwe ku mateka y'umwijima, ariko kandi yifitiye icyizere cy'ahazaza. Niwe cyangwa se ni izindi nzozi tutamenya icyo zizacura? Mu nkuru za Ibrahim Traoré uzi ndetse n'iz'abandi baperezida cyane cyane bo ku mugabane wa Afurika, ni iki wavuga kuri Ibrahim Traoré? Ni iki wavuga kuri Afurika muri rusange? Tanga igitekerezo cyawe hasi muri comment. Ni Horeb Mwindaji wumvaga. Kora subscribe, like and share.